Hano turi itorero Inganzo Ngari riseruka mu mbyino zitandukanye gakondo, rikaba ari itorero rimaze kuba ubukombe ko dufite imyaka 14 y'uburambe. Inganzo Ngari nk'uko izina ribivuga ni ihuriro ry'abahanzi twishyize hamwe kugira ngo duteze umuco nyarwanda imbere, cyane cyane ko turi abakunzi bawo biri ku mutima, bikagaragara no mu byo dukora, ni ibintu dukunda kandi biturimo. Ni muri urwo rwego twishyize hamwe twese, buri wese azana ubuhanga bwe n'undi azana ubundi, duhuriza hamwe, byitwa nyine Inganzo Ngari. Muri ibi bihe bya lockdown natwe nk'abahanzi ntabwo twicaye, ntiduhura kuko ibyo dukora bidusaba ubundi kuba turi kumwe, ariko ni igihe twagize umwanya wo gutekereza ubundi buryo twakwitoza, buri wese akagira ibyo yitoza ku giti cye, haba mu rugo haba se aho aherereye, ariko tutabashije guhura. Rero ni muri urwo rwego mubona ubuzima bugikomeza, ariko tukagira n'amabwiriza ya leta yo kwirinda nk'abanyarwanda bose muri rusange. Kuri uyu munsi ni umunsi wihariye, twizihiza umunsi, ejo tuzizihiza umunsi wo kwibohora. Turabifuriza umunsi mwiza, murakagira Imana. Imirangwa b'amabaranga banikitaba nk'abagabo
Narukunda turanga inyana runyarukeye mabwi impundu n'abagore nirahira